Moses Aratangara, Chomoka Didier, Didier, Akorichi Didier, Imberezamo! Mupira uca ku ruhande gatoya. Returuza cyane ya Patrick n'ikinama kuri cyo action ya Didier kuko Moses aratangara chomoka Didier akora iki Didier imbere y'izamu. Moses aratangara chomoka Didier akora iki Didier imbere y'izamu. Moses aratangara chomoka Didier akora iki Didier imbere y'izamu. Arawukina Moses akina na Trebe Abedi mupira kwa Muhaji Muhaji na gutunguro goal ujangu izarero akizimana atere muri yinjira muri sifase maze abakukira kwa gasongo deflection kumenyeza mu wayo gat mupira umujaboka Urugero ukanze akanyenyeri 556 imodoka wayibona batumupira ntabwo warenze ngabo nziza ati kugeramo ariko yagombaga gutegereza umusifuzi wo ku ruhande w'igitambaro umusifuzi wo ku ruhande mboniga baserafi yabayo gutinda Abedi urana kumpira bakuyemo wari wamaze kurenga umurongo mupira ruturutse kwa Muhajir indi angre uraza usanga Bigirimana Abedi n'umutwe awukoraho gadi agiye kurama ari kumpira wamaze kujya mu rushuro Pacifique agiye kukoraho wamaze kurenga umurongo ariko ngabo nziza hariya abaye mu professionnel abajije mugenzi wacu ari mu Rwanda rwawe nzemeze Udaratinda aramutegereza. Cyose bagize n'ubutinde bwabaye kuko umupira ukimara kujyamo umusifuzi hariya yakoze nk'ukora geste ageze hagati arahagara. Navuga ko ntagara rwambira no bibaye n'ubushyeberuka kuba hano. Umupira ageze nibuka umupira wa. Umupira agezemo n'igitego. Igitego cy'akabiri rero. Chichipe ya Police FC urana ko Abedi harimo kwiramanta. Ariko bamaze kucyemeza we na Mark akana kabo. Eh? Eh? Ati Premier League. Amena. Nini? Baravuze bati agafaranga karabonetse bati dushimiye Imana. Kompensio kandi kajyana n'amafaranga. Bizanezeza cyane reka manze neye Muhaji. Igitego! Zuro acunga gat. Ashota mu rushundura cyagitego twavugaga turashiroye bagenze rero leta mbwira ati Ismail muravuga ati gibitego byarabuze ariko cyo cyo kweze katurebe akisa wa wa igitego cyiza cyane nubwo gadi yaragaze nabi aracunze umupira aruvuye kwa Hesbon ubundi ubura maso abona ko gadi yatayo gato ya izamu ahita mushota muri 90 degre umupira winja mu rushundura inshundura za gadi Ziseka ubugira gatatu muri make bitatu police ubusa musanze muri make musanze yetswe umuki sa 12 ari na ko nubundi ingamo nziza ababwira ati umuki giye dutegereje kuza kureba musanze na Rayon Sport uko biza kugenda police rero ifata gafoto kurwibutso one